Ikiganiro ni waramutse Rwanda tugeze mu ngingo yacu y'uyu munsi aho tugiye kureba kubujura bukorwa kuri telefone bikomeje kwiyongera ubwo ni ukubwana bujura bukorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Hashize iminsi havugwa ubujura bukorwa hifashishijwe ikoranabuhanga kandi bukorwa mu mayeri menshi biba amafaranga y'abantu kuri mobile money. Bamwe mu bakora ubu bujura bagera kuri 45 bakaba bamaze gutabwa muri yombi aho bari bamaze kwiba amafaranga arenga miliyoni 400. Muri kiganiro tugiye kureba ese mu by'ukuri aba bantu bakurikiranyweho ibihe byaha. Ese aya mayeri bayakora batahuwe gute? Nibyo tugiye kugarukaho. Turi kumwe na SCP Rutikanga Boniface akaba ari umuvugizi wa polisi y'u Rwanda. Afande tubaye ikaze. Murakoze cyane, mwaramutse neza. Mwaramutse. Turi kumwe na Dr. Murangira Bitieri umuvugizi wa RIB. Murangira tubaye ikaze. Murakoze cyane. Turi kumwe na Bwana Gahungu Charles akaba umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri RURA. Charles tubaye ikaze namwe. Murakoze cyane. Nyango twihuse reka mpere kuri RIB. Mwakomeje kugenza ibyaha no gukurikirana bano bantu. Abanyarwanda bagiye gutaka igihe kinini, abantu batumazaho amafaranga, abantu baratwibye ariko kubabona ni ikibazo. Nyango mwari mumaze iminsi mukurikirana bano bantu, nagira ngo mutubwire mwashoboye kubatahura gute? Byari byoroshye? Urakoze cyane. Buriya akazi k'ubugenzacyaha navuga ngo kaba koroshye cyangwa se kaba gakomeye bitewe na dosiye uko imeze, ariko aba bafashwe hamaze iminsi hari iperereza ribakorwaho nyuma y'uko abantu bari bari gutaka bavuga ati turibwa amafaranga. Icyo gihe rero twafatanyije n'inzego nka polisi, dufatanya na RURA kuko ni byiza ko twagombaga gufatanya kuko buri umwe wese azana ubushobozi bwe kugira ngo abantu batahurwe kuko hagombaga kubanza gukorwa iperereza ritomoye rigaragaza ubikora ninde, abikorera he, abikora ate, kandi bagombaga gufatirwa rimwe kugira ngo ya network yabo kuko iyo ufashe umwe ahita abwira undi. Rero byabaga ngombwa ko tubafatira rimwe mbere y'uko ajya kubwira undi cyangwa se agira ibyo ahisha biza kudufasha nk'ibimenyetso. Aho rero muri ubwo bufatanye bwo bwatumye tugera ku musaruro umeze kuriya w'abantu 45. Ntabwo byahagarariye aho, birakomeza mu minsi iza n'abandi bazaba bafashwe. Ibi ni ibintu bigomba gucika. Hafashwe rero agatsiko k'abasore 45 bari hagati y'imyaka 20 na 35 ni agatsiko k'abantu biyise abamene. Urumva ni nk'ijambo riva ku Cyongereza men, abamene. Urumva harimo akantu ko kwigira agatsiko ko gushaka kujya gakora ibikorwa runaka by'ubujura nk'ibyo ngibyo. Ntabwo ari ibikorwa by'ikoranabuhanga, ntabwo ari ubujura bukora hifashishije ikoranabuhanga, ahubwo ni ubushukanyi bakorera kuri telefone. Nta buhanga burimo namba bariya abasore bakora kuguhamagara bakakubeshya, bagakorana n'amarangamutima yawe bakagutegeka ibyo ukora. Nta koranabuhanga ririmo kuko nibyo bakubwira wowe ukabyikorera kuri telefone yawe. Ntabwo binjira muri telefone yawe utabizi. Harimo uruhare runini rw'ubuhanga kuko baba bashoboye kumenya nomero yawe no kukubwira bakudikita ibyo ugomba gukora. Buriya nkubwiza ukuri, nomero y'umuntu kuyimenya kuri iki gihe nta gitangaza kirimo. Icya kabiri, buriya n'imikorere yabo nta nubwo bamenyaga, baratekerezaga, baricaraga bakavuga ati uyu munsi tugiye gukora, bakavuga umubare uherwa na bagafata inimero akavuga ngo uyu munsi turakoresha iyi nimero. Noneho bakajya bahindura umubare wa nyuma, niba umubare wa nyuma ari bakajya bongeraho 0, 80, 81, 82 gutyo. Bakohereza ibi SMS gutyo. Byakubitana no ko muri ba ushaka ko ari ugutomboza. Ni ugutomboza. Nibyo ngira ngo bagenzi banjye baza kubwira ni ugutomboza. Ariko noneho habaga n'igihe bashobora guhamagara umuntu bazi. Yego. Kuko biroroshye kubamenya nimero y'umuntu uciye muri buriya buryo bwa momo cyangwa iki nkujya kumwohereza. Ni nimero y'umuntu kuyimenya ntaki, kuko natwe ubwacu baraduhamagara, nanjye ubwanjye barampamagara. Hariho uwampamagaye tugirana n'ikiganiro, ambwira izina, mubwira iritari ryo, ngo iryo jwi ndarizi.
noneho aravuga ngo simurangira ahita kupa yakutse umutima. Urumva ko ikiganiro twavuganye ntabwo yarazi uwabwira, ntabwo yarazi uwabwira. So ni ukuvuga ngo ikirimo hano harimo uruhare rw'umuturage runini cyane rwo kutagira amakenga, rwo gukina n'amarangamutima ye agashiduka bamutwaye amafaranga ye. Ni n'abantu harimo abasore n'inkumi, hakaba harimo twabonye benshi ari urubyiruko, ni urubyiruko ni hagati y'imyaka 20 na 35. Harimo rero n'igice cy'aba agent biyunze kuri abo ngabo, kuko amafaranga bibaga muri bariya bafashwe harimo n'aba agent, amafaranga bibaga bahitaga bayabikuriza kuri baba agent vuba vuba, ni kuko baziranye agahita yamubikuriza akayohereza cyangwa se akayamubikira. Abo rero nabo barafashwe abagenti b'ibigo by'itumanaho mu Rwanda. Hano mu Rwanda ariko nyine ni kwa kundi, ni nk'umuntu kumwe byara abana 12 bakamunanira. So ni baba agenti nyine bahisemo guca iyo nzira y'ubusamo y'ubujura y'ububande. So amayeri rero bakoresha aratandukanye, harimo aya mbere baguhamagara bakohereza nk'izo mesaje nakubwiye batumbuza ngo ya mafaranga yishyura ahangaha. Nawe rero byakubitana ko udafite amakenga, utagize amakenga, cyangwa se byakubitana n'uko hari aho wari ugiye kwishyura ugahita wishyuraho koko. Hariho n'aho baguhamagara ngo barashaka kwinjiza muri gahunda y'ikigo cy'itumanaho Mokash, Momo, urabona Mokash ngo ubu ngubu ujye uhabwa amafaranga menshi. Iyo wemeye ukavuga ati nibyo koko, barakubwira ati kora ibi ngibi, ugasanga bakubwiye za kode zitagirwa n'akanyenyeri 182. Icyo gihe rero icyo tubwira abantu, umuntu utangiye kukwinjiza mu bintu by'amakode, gira amakenga ubivemo. Hari naho baguhamagara bakakubwira ngo mobile money yawe bayifunze, umuntu agakuka umutima ngo mobile money bayifunze, agahita ubona yemeye ibyo bamutegeka. Mu by'ukuri mobile money yawe bayifunze, ikibazo kiri hehe ko MTN hari? Wayibajije guhamagara umuntu kuguhamagara yitiriye umuntu wo muri MTN cyangwa se uzwi ngo hari gahunda n'iyi ngo birasa, bakakubwira amakode guhindurira. Iyo babikubwira bakubwira amakode 180 na kangahe, bagakomeza na kabiri, bagakomeza izo kode ntabwo umuntu abagomba kuzivuga hangaha, kuko hariho abari hariya bashobora kuba kubifata bakagerageza kubikosa ibyo ko nabo bafatwa, ugasanga baguhinduriye pin ariho wabyikoreye, ubikora kuri telefone yawe ukabuhinduye pin. Hariho rero n'abandi ni ugukina n'amarangamutima, akavuga ngo umwana baramugonza ntubajije, ugahita mu kanya gato ukumva undi araguhamagaye ati hano ni kwa muganga, ati umwana wawe yitwa nde kugira ngo tumukorere ifishi kwa muganga tumuvure vuba vuba. Tiwe urumva umuntu ahita ko ku mutima ati mu kanya gato ntimuvugana, barakudikta mu kanya gato, ubwo amarangamutima yawe niko bari gukina nayo ngo amafaranga ngo yo kugira ngo tumutere umuti wo guhagarika kuva. Umuntu w'umudamu rero cyangwa se umugabo utashishoje umutima umuvamo agahita yohereza aya mafaranga. Mu by'ukuri nta kindi kintu nayo mayeri bakoresha nka ayo namwe mvuze. Hari n'ahandi noneho bifata bakavuga ati bakagerageza guhamagara umuntu yabatahura ngo twakumenye muri abajura, bamara kubivuga gutyo hakaza undi nyuma akaguhamagara yise umukozi wo muri MTN cyangwa se muri Airtel, akakubwira ngo twebwe turi muri kigo cya MTN twabonaga ku ikoranabuhanga hari abantu bashaka kukwiba, iyi nimero yaguhamagaye wareba koko, ugasanga yaguhamagaye ati bampamagaye ariko nahise mbatahura ntabwo bakinyibye. Ati rero amafaranga yawe uravuga ngo ntibakikwibye, kandi amafaranga yawe bari bayageje hagati bari bagiye kuyatwara. Ati rero kugira ngo asubire kuri konti yawe kora ibi ngibi, wasimbutse umutego wa mbere, uwa kabiri ukawuguye, akabakubwiye kode y'amafaranga akayagutwara, yarangiza akanakwigambaho ati burya tubarusha ubwenge. Hariho n'abafitemo n'ingeso mbi zo gutukana. Izo gutukana. Bariya ngira ngo babonye indezo zabo zigera ku. Uwo bataratuka ni umunyamahirwe. Yego. Ariko duhagarike kuri iyo ngingo, nagira ngo mbaza fande SP Tikanga.
umuntu kwiyitirira urwego ibi bihanwa n'irihe tegeko umuntu akabwira ati yewe ndi umukozi wa MTN tuvuge cyangwa Airtel Rwanda bihanwa n'irihe tegeko bigize icyaha kwiyitirira urwego murakoze wenda ibyo ndaza kubiherera Dr. Murangira abisobanureho nk'umugenza cyaha ariko bigize icyaha ibyo bakoze ibyo baregwa ibyo bashinjwa bano nkumi n'abasore twafashe harimo kwiyitira icyo batari cyo wibuka ko harabitiraga traffic police harabitiriye irembo harabitiriye rura harabitiriye wasac harabitiriye reg yewe hari nabitiriye abayobozi bakuru tutavuga ahangaha yego kubera iki bari bafite ubwo bushobozi uko wabikora ntabwo twabisobanura ahangaha kuko nabyo bifite icyo wihuriye n'iperereza turi dukora bakaba bafata nomero bakayandikaho umuvugizi wa polisi bakavuga noneho message wayakira ikaza igaragaza ko wandiki uhamagawe n'umuvugizi wa polisi icyo gihe iyo uwandikiye message umuturage uvuga ati n'ubutumwa buvuye ku muvugizi wa polisi bigahurirana n'ikibazo yari afite birumvikana ko ahita yumvira agakora ibyo bamubwiye icyo bigize icyaha ariko hakazamo no guhemuka no kwihereza kwiha ibitari ibyawe kuko bihita bizamo no kwiba no gutwara ukamwaka ibyo yari afite ibyo rero birakomeza wa mutungo bawubonye bawuguramo ibintu amazu n'ibikoresho hakaza cyiza ndonyi ibyo ngibyo Dr. Murangira ari busobanure neza nk'umugenza cyaha rero ibyo bakoze bigize icyaha gihanwa n'amategeko ariko wenda ubwo nkifite ijambo kumvikana ko twebwe nk'urwego rwa polisi dufite inshingano zo kurinda ibintu by'abantu ibintu n'ibyabo n'imitungo yabo iyo rero ufite abantu nk'abangaba bibi by'abandi bitesha icyizere ubucuruzi bitesha icyizere ibigo by'itumanaho abantu batera icyizere ibigo by'itumanaho bishora amafaranga menshi abantu batangira kutizera no gukorana n'abandi ariko noneho abantu babihomberamo bakabura amafaranga ibi yababwiye hari umwe mugenzi wanjye dukorana ejo wampaye uburyo nawe bamutwa amafaranga bamubeshye ko afite umuvandimwe wagiranye ikibazo na mugenzi we ufungiye kuri ribu noneho aho kugira ngo dusikomeze bakumvikana gatanga bafitanye ikibazo bumvikanye asabye ko bamuhamagara agatanga amafaranga kugira ngo birangiriraho arayatanga ageze kuri ribu kugira ngo arebe uburyo ikibazo kirangira asanga bamubeshye batanya ntabwo ariko bimeze birumvikana rero wongereho ko bano bantu bashutse ingenzi zitandukanye ntabwo ari umuntu umuturage gusa ni abantu ari abize ari abayobozi n'abandi benshi rero nka polisi nyuma y'igihe kirekire abaturage batugezaho ikibazo mu buryo butandukanye yewe na RIB twese iyo bandikiye polisi burya na RIB ntisigara barayitaginga na RURA icyo gihe barayitangingaga twagombaga kugira icyo dukora wenda wavuga uti se mwakoze iki mu buryo bwo kuburiza mu ibyaha mu buryo busanzwe yego muri ibi byaha bikorerwa kuri telefone nakubwira ko uburyo bukomeye ni ukwigisha abantu kugira ngo bamenye uburyo bikorwa babyirinde kuko aho bikorerwa ntituhagarara ntituhaba gusa iki nacyo twakoze ni kimwe mu kigaragaza ko nibura hari icyo twakoze kandi tugikomeje tubonaho no guhumuriza abantu ko bizakomeza ngira ngo uyu munsi iki kiganiro kirongera kibibutse icyo bagomba gukora n'uburyo bagomba kwitwara kugira ngo buri muntu agire uruhare mu kugira ngo ntibazajye bamwakutwe kuko ni icyaha usanga uwakorewe icyaha victim nawe yabigizemo uruhare rwo kutashishoza no kubaza no kugira amakenga ngira ngo mu minsi yashize niho twavugaga ku bijyanye n'ama sim card umutekano wa sim card yawe ku giti cyawe uburyo niba ufite sim card zingahe zitakwanditseho hari uburyo bwo kuzikuzaho ndagira ngo tugaruke ku mutekano wa sim card y'umuntu sim card yanjye wavuga ko ifite umutekano ki mu gihe nshobora gukorerwaho ubushukanyi butandukanye cyangwa se ibyaha bitandukanye nkanatanga n'ibyanjye ese akenshi rimwe na rimwe iyo ugiye kurega ujyana ibimenyetso
ibimenyetso biroroshye kuba kubigira ku buryo n'ikirego cyawe kiri buze kuba gifite ishingiro umutekano w'izi SIM card mukorana mute n'amakampani n'ubundi ziba zirimo kugira ngo numve ko mfite security yibyanjye cyane cyane ko ubu ngo amafaranga mesha sigaye akorerwa bari kuzari za mobile money z'abantu gahungu urakoze cyane umutekano urahari umutekano wa SIM card urahari kuko bagenzi banjye batangiye babivuga mu byukuri ibi byaha bikorwa ntabwo ari ibyaha nka bya bindi tuvuga mu ikoranabuhanga ngo abahakazi bakoresheje technology ikomeye cyane babasha kwinjira muri systeme binjira muri SIM card yawe barayihindura ntabwo ariko bimeze na maranga mutima y'abantu bareba mu gitondo kare ugiye ku kazi wihuta usize ubwiye umukozi ko ajya gufata ibintu mukanya ubonye message ati amafaranga ishura ha ugahita wumva ko ni wa mukozi umbwiye ngo nishure kuri boutique cyangwa kuri alimentation umutekano rero wa SIM card systeme zirahari zimeze neza nta kibazo zifite gap nini hari cyangwa se cyuho gihari ni kubijyanye no kudasobanukirwa abantu kutagira amakenga rimwe na rimwe ntibanamenye na service ninde ugomba gutangira service ninde utayitanga dufata urugero nk'ibyo bitiriragaruro mu gihe cyashize nigeze kubona abantu ati urashaka nimero ya 0830 yayinde tuvuga 07230 murabizi nyine ko izwi ko ari nimero y'abayobozi umuntu akavuga ati rero niba uyishaka ati ngiye nziranye n'abantu muri rura ntayiguha rwose kibaza ese rura niyitanga nimero za SIM card kwiyo nimero ari ya MTN ubwo rura ijiti ngwirana henda cyane ngwirana ngo yigura amafaranga y'ibihumbi magana umuntu rero bakamwizeza bakamubwira ati rwose buriya kugira ngo ubone nimero yawe yo muri iyi range ni ruri byemeza kandi mu byukuri tuzi neza yuko nimero za MTN zirazwi zitangwa na MTN naho zitangirwa haba hazwi nimero za Airtel zitangwa n'ikigo cya Airtel ntabwo ari urwego rwarura rutanga nimero cyangwa SIM card urumva ko harimo ikintu cyo kudasobanukirwa no kutamenya no kudashishoza noneho wabona wa muntu akandika kubwira ati urashaka ya nimero ati mukanya uraza kubona message akagenda message ikaza ati ya nimero yawe yemejwe igisigaye rero ugomba kwishura ati narura ubu yabyemeje ati dore na message nandikiwe n'urwego rwarura akaguforwarding ikintu kiraho cy'ikiwane kidasobanutse nawe atuzi ko ari byo koko ubwo amafaranga ukishura amafaranga y'umurengera SIM card zifite umutekano nta kibazo gihari ahubwo abantu tugira amakenga tujijuke nimero zifite aho zitangirwa ujya muri service center yabigenewe mu nyubako ubu byo no mu kiganiro cy'ubushize twarabivuze nk'uko wari ubikomojeho ibyo ku mihanda ntibikemewe nunabibona ubona umuntu uza akubwira ati mfite SIM card ati tujyane ku ruhande gira amakenga umenye ko agiye kuguha SIM card wenda babaruye ku wundi muntu cyangwa se yakoreshejwe ibyaha warangiza ukaza kuyikoresha nawe kandi uzi ko iyo SIM card arayiguhangitse yakoresheje ibyaha ugasanga bwana gahungu ibyo turimo kubona harimo n'aba abo bita ba agent nyine baba bahagarariye ibigo by'itumanaho ubona ikibazo kidakomeye cyane mu gihe n'aba bantu abaturage baza bagana babizeye nabo baba bari muri bamwe bafatanya n'aba bajura bakora ibi byaha ubona ikibazo kiba kidakomeye ese ubundi ibigo by'itumanaho byo byafashe iki muri ubu buryo murakoze cyane tumaze igihe dukorana n'ibigo by'itumanaho MTN na Airtel kubijyanye no kunoza nibyo mwarabibonye abafashwe harimo n'aba agent bya bindi bavuga ngo umwe aba mubi agatukisha bose
nibyo aba agent ni benshi mu gihugu kandi mu byukuri muri abo reka mvuge ngo harimo babandi batari inyangamugayo aribo bari yabafashwe tibivuze yuko aba agent bose ari babicangwa se bakora nabi ariko muri abo ngabo bakora nabi nibo babo imikorere yabo igenda itahurwa mu mikoranire rero nibigo byitumanaho ubu munsi turagenda tunoza biragoye niyo ugiye kuha umuntu imirimo kugira ngo umenye ikiri mu mutima we yego biragoye ari ibyo basuzuma iyo bagiye kubashira mu mirimo umuntu akazi akakwizeza he ukabona nta nikindi cyaha yigeza akora hari n'ushobora kuba atangira iyo mirimo mu byukuri atarasanzwa nabize atarasanzwe afite n'uwo mutima wo gukora ayo manyanga yamara kugeramo agahura na za network bakamubwira atari kurabizi twabigenza urashaka gukira vuba ugasanga arahindutse yabonye akazi ari umuntu mwiza afite n'indangagaciro nziza ariko akagenda ahura n'abantu babi bashobora kumushuka bakamukoresha ibyaha bitewe na service akora niyo mpamvu rero nabona abagira inama nkababwira ati aba agent nimutange service inoze kandi mwirinde namwe ababashuka kugira ngo babakoreshe ibyaha murakoze cyane docteur murangira murimo muravuga ngo aba bantu ngo buryo arimo gukoresha ngo no gukina namaranga mutima ngo nta koranabuhanga rihambaye bakoresha nyamara barababerabeje kubafata cyarabagoye kuki muvuga ko aba bantu ari gukina namaranga mutima gusa nta kintu cy'ikoranabuhanga barimo gukoresha nyamara no kubatahura ari ikibazo kubatahura wenda navuga ngo aho bisa nkaho bigoranira ariko bikarangira nubundi bafashwe nuko bakoresha hariho bakoresha sim card zitabanditseho muri bwa muri ya mafuti yose mugenzi wanjye wo muri ruramaze kuvuga aho bagenda bagakoresha sim card baruye kundi muntu yego wagenda wagera kuri wakurikira sim card baruye ku muntu ugasanga no mukecu cyangwa se ugasanga no muntu wapfuye mu myaka ingahishize nta koranabuhanga ririmo kuko ntabwo yinjira muri mu mikorere ya company ya communication ngo yinjiremo agiramo ibyo ahindura ni ukuvuga ngo akina n'amaranga mutima agakorana nawe ukikorera ibintu ukikorera ibintu agutegetse ariko ari wowe ubyikore kuri telefone yawe akakubwira ngo urugero nibwo nakubwiye ngo urabona ngo abantu bari bagiye kukwiba ngo none ngo amafaranga kugira ngo akugarukire cyangwa se ngo nyohe ngo amafaranga yanjye yobeye iwawe kubera iki message akoherereje kidaturutse no muri company ya telecommunication kudashishoza gake akakubwira rero kugira ngo yansubize kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri akabikubwira ukabyikorera biranatangaje ko ubu ngubu ibi byaha muri mu babikorewe harimo abantu bize pe bize basobanutse bafite n'imirimo ikomeye harimo abatarize harimo abantu baciriritse harimo abafite amafaranga harimo abatayafite harimo abakora ubucuruzi abatabukora harimo ingeri zose buriya icyo navuze ngo nta buhanga umuntu usobanutse dokiteri wigisha kuri universite runaka wigisha ndetse n'ikoranabuhanga se cyangwa se wigisha psikoloji imitekerezo ya muntu bakamubwira ngo ngo rero ngo bari bagiye kuyakwiba ngo kanda akanyenyeri ngo kugira ngo agaruke ngo urebe ko momo yawe ikora ukayakura kuri banki ukayashyira kuri momo bakayatwara ukongera ngo uko tutabibona se ko atagiyeho ntubitekereze kandi uri umuntu wigisha imitekerereze by'imitekerereze ukongera ukajya kuri banki ugakuraho nanone ugashyira kuri momo nayo bakayaraha gutyo kugeza igihe kuri banki bakubwiriye ngo nta mafaranga ufiteho ahagije akaba ari bugarura agatima akavuga uti siko bashobora kuba banyiba icyo ni cyo kibazo kwibuka ko bari kukwiba nyuma bamaze kukwiba ari ibyaha umva ko kenshi umuntu aba yakoze nawe ubwe yigiriyemo uruhare cyangwa se uyatanze navuga ngo ku bushake bitewe n'amarangamutima ibimenyetso byabyo kuko akenshi iyo uje kuri polisi cyangwa se kuri RIB uba ugomba kuza ufite ibimenyetso kugira ngo bagire aho bashingira biroroshye ko umuntu ashobora kuba yabikorerwa akaza agatanga ikirego
ibyo biroroshye ni za nimero n'ubundi baguhamagaje na hahanda amafaranga yagiye aho niho duhera nzasimukari z'umuntu zakiriho yego cyangwa z'umukecuru runaka hari uburyo ntashobora kuvuga nyine na mayeri ubugenza cyaha yo kugira ngo batahure ariko aho niho duhera tukagenda tukabageraho hari nabo bafatanywe abari bose bafatanywe na telefone bafite ibimenyetso bibafata so nukuvuga ngo ni amaranga mutima y'abantu aba bantu rero buriya bari mbona berekanywe ejo bakurikiranywe ibyaha bitanu hariho gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya kwiyitirira imyirondoro kudasobanura inkomoko y'umutungo n'icyaha cyiza ndonke wenda nko kuri iki cyo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kujyamo icyakiremere ariko wenda abantu iyo bavuze gutya rya abantu basobanukirwa kumva ko ari umutwe ufite imbunda wo kwica ugamije kwica itegeko ko rya bisobanuye ravuga ati umuntu wese uri mu mutwe ugamije kugira nabi abantu cyangwa ibyabo ni ukuvuga ngo ka groupe k'abantu 10, 2, 3, 4, 5 kishyize hamwe kagambiriye kugirira nabi abantu cyangwa se nabi ibyabo bari abantu uko ubona 45 ntabwo bakoreraga bose bakoraga mu matsinda ariko umwe afite icyo akora avuga ati ngewe ndahamagara ngewe ndiyitirira Marcel kuko akajwi kanjye ari ak'umukobwa mvuge ko nkora ikibeho mvuge ko hari message Bikira Mariya yampaye ngomba guha Nadia kugira ngo abone umugisha noneho wowe Nadia uragurisha iriya atungo ryawe uzi neza ko umubyeyi adakunda ariya matungo hanyuma ugahabwa umugisha wuzuye ukazabona inka ugavuga nk'amatungo magufi kandi ariya amafaranga ukuramo uyohereze kwa kanaka umuntu akabikora gutyo rwose bikarangira yatanze urumva aho ngaho hariho uwigize kanaka witiye umubikira ngo kibeho ibintu byinshi cyane aba bantu bakoreraga ahantu hamwe cyangwa bari mu bice bitandukanye by'igihugu bari mu bice bitandukanye by'igihugu ariko umubare munini muri bariya ni Nyakarenzo na Nkungu muri Rusizi turacyatahura turacyagerageza gukora iperereza tumenye kubera iki Nyakarenzo na Nkungu n'abagiye bafatwa mbere niho bakomokaga igitangaje nuko niyo turi gukora iyo perereza iyo tugezeyo abaturage b'Inyakarenzo muri Nkungu nta n'umwe ushobora kukubwira ko barahishirana ni n'umuco mubi tugira ngo tubwira ba Nyakarenzo ba Nkungu mutwumva uhishira umujura kenshi akakumaraho utwawe turabasaba ko ibi bintu iki gisebo kibariho mukikuraho ntabwo abana banyu bagomba kubyuka aricyo kintu bakora ni gute umwana utagira icyo akora ubyuka ubona agenda akicara ahantu akagaruka ejo akakuzana amafaranga ejo akubaka inzu ejo akagura isambu nta kintu akora agatsinda iyo wababaza toyata umwana wanjye rwose ngo muramubeshyera kuko wenda bamuhaye yamwubakiye inzu cyangwa yenda abo babyeyi nta makuru baba bafite kuba barayafite cyane nk'umubyeyi uri responsable ntibyiyumvisha ukuntu umwana we ntuzahana akora nta duka afite nta bucuruzi akora yaguze amasambu muri quartier yubatse inzu yaracuruza yaguze amatungo ubwo akora he maji akora niye wowe nk'umubyeyi kandi uhora wumva ubutumwa nk'ubu ngubu bw'abantu insoresore zisaba mene n'ibiki hariho n'abafatwa bagasubirayo barangije ibihano bagasubirayo ariko bagasubira muri bya bikorwa ni ukuvuga ngo abantu b'Inyakarenzo mwigaye usibye ko si n'Inyakarenzo gusa hari n'abafatiwe za Gicumbi Ruhango Gasabo Rubavu Nyarugenge Kirehe na Muhanga aba bafashwe bamaze kwiba amafaranga agera muri 1,224,000 kuva muri Mutarama kugera muri Nyakanga uyu mwaka amezi arindwi gusa hano rero aba ni abatanze ibirego hariho abatatanga ibirego kubera ko ibi bikorwa bakoze baba babona ko harimo uburangare bwabo yego tuvuge nka wa mudokteri nakubwiye warangaye agakinwa ku marangamutima bimutera isoni cyane
kujya kurega utanga ikirego kujya kurega wenda amugenduranya muri police yaza kubabwira nabitirira traffic police bakarya abantu amafaranga hakazamo ibyaha bya ruswa yabibasobanura neza kugira ngo nk'urugero rufatika ibi bintu bigenda bifite aho bihuriye n'ibindi byaha nk'ibyo bya ruswa murakoze cyane SCP Rutikanga nagira ngo mutubwire ku kurebana n'icyo kintu Thierry yarashorejeho kijyanye n'icyo cya ruswa ariko se kumenya ko uyu nguyu yiyitiriye urwego runaka asaba ruswa cyangwa se asaba amafaranga ati nyamuneka imodoka yawe yenda irimo amadeni angana gutya na gutya birasaba ko ugira icyo worohereza kugira ngo tugukure muri systeme yenda imodoka ifite ideni ry'ibihumbi 300 ariko ubigenje gutya twagufasha bigenda bite kugira ngo abo mubamenye nabo muri abo bose bagiye bafatwa murakoze wenda ikindi nakongera ku kijyanye n'uburyo bakora ibi byaha harimo no kudakoresha neza ububasha baba bafite aba agent hari ibyo babashaka gukora nko kuba baguha sim card bakagusha sim card ubwo raho ngo bamwe bagiye bateshuka ku mahame n'ibyo bemeranyijwe n'abakoresha babo bakaba batanga sim card ku bantu kuko hari ikintu kimwe cyagaragaye yashoboraga kuza ati urashaka sim card yego ngiye kugufotora akagufotora bwamba ati singufashe neza agafotora bwa kabiri ati nayo ntisuhutse neza akagufotora ya gatatu urumva ko agufashe amafoto atatu imwe akayiguheraho sim card andi mafoto abiri akayandikaho izindi sim card utari butahane uwo ni umwagenti yego bivuze ko uyu ni umuntu ukoresha ububasha yahawe nabi mu by'ukuri utabizi cyane cyane bakundaga kubikorera abasaza bo mu cyaro badasobanukiwe ngo abaze ati kuko mfotora cyane cyangwa niyo waba usobanukiwe akakubwira ati impamvu ni uko tudafashe ifoto neza rero hari ukuntu mu by'ukuri navuga ko nubwo nta koranabuhanga ririmo ariko harimo n'ubuhanga bwo kwiga kumenya uburyo yubaka sinariyo akamenya n'uburyo ari bufite kipe ziri buyikinemo buri muntu afite icyo ashinzwe muri uko kubikina reka nze ku rugero Dr. Abaje avuze rwo muri traffic police aba bo barica ngira ngo barice baratekereza bavuga bati buriya igihe cyose umuntu utsinzwe ikizamini cyo gutwara ikinyabiziga aba babaye yego amarangamutima ye mu by'ukuri n'agahinda akaba ari kenshi rero araza akamwegera agitsindwa kimubona ati uratsizwe ariko ntucike intege gye nabigufashamo ubwo n'umuntu ubereye aho ku kibuga aho yakoreye aho yakoreye aho ku kibuga kambwa turabona uriya mupolisi mwakora ati gye turaziranye ati kandi buriya mfite uko nakorana nawe gyewe nkazagufasha ukazabona permis yako azakora permis yako kandi ukayibona ati wewe sigira nomero zawe akamusigira nomero nta nikindi akamuha nomero ye n'amazina ye akigendera igihe kikazagera akamuhamagara mubwira ati uranyibuka twahuriye hanahana ubu rero ufite gahunda yo gukorera permis yawe yashyizwe ku murongo witeguruza gukora ikizamini special ubwo ngubwo nka bwa buryo nababwiye ati mukanyura no message akaza message yanditseho traffic police ti uhamagajwe gukora ikizamini yendo zakorera no rugero irwamagana ako kanya yamara kubona ya message wa wundi utanga service wa wundi witeye ko azamufasha akambwira ati rero nkuko twabivuganye urabona igihe kirageze ugomba kumpaye ho ayanjye waba umpayeho nimbura bitatu bya kane by'amafaranga nagusabye akenshi ari na menshi kurusha no gukorera perimi igihe kikagera umunsi wagera ati rero mbere yo kujya gutangira banza undangire unsoreza ayanjye wowe ugende urahura n'akana karahari baragufasha akishyura agasoza akagenda akagera ku kibuga agasanga nta n'ikizamini gihari urumva icya mbere cyo ni uko yamubeshye ko ashobora guha ruswa uriya mupolisi akamufasha harimo mentalite yo kuba abantu bumva batanga ruswa kugira ngo abone serivisi runaka so ibyo ngibyo ni ku rwego rujyanye n'amaperimi ni ukuvuga ko umuntu aricara akareba ati ahangaha
tuvuge nk'ubu ngubu yenda nuko abenshi twabafasha ubu ngubu nizera ko muri ibi bihe byo gutwara abana ku ishuri ibihe byo kwishyura ibyo kurya by'abana ku ishuri ibihe byo kwishyura za minerivari hari abantu benshi yenda ntibana bashobora kuba barariwe amafaranga bashobora kuba barariwe amafaranga cyangwa bari kuba barariwe amafaranga kubera ko ni abantu bicara bakamenya ni ryari nakina n'amarangamutima y'umuntu bivuze ko mwavugaga abahanga mu mitekerereze abo nabo bashobora kuba harimo umuhanga mu mitekerereze uzi igihe cyo gukina amarangamutima network ibyo ni ibyabaye kuri polisi wumvise ibyabaye muri rura kuko yumva ko rura ifite ihuriye n'igenzura ry'imikorere y'ibigo by'itumanaho gati nimba ashaka zero wese atrante rura yabigufashamo kuko nibe iba control akumva ko ari byo kandi mu byukuri ikiburahanga haniki ni kimwe nuko abantu badafubaza inzego zifite ububasha zifite ubusobanuro bakizera batari mu nzego zibishinzwe suko yenda baba bamufateranye muri uwo mwanya se yenda ntabone n'umwanya wo kujya kubaza kwa kundi dukanda ijana kugira ngo baze muri rura I mean muri MTN cyangwa n'ahandi muri aya masosiyete ntabwo bikuraho ntabwo bikuraho ko iyo hari urwego rufite umuvugizi rufite uburyo waruhamagara rushinzwe service ushaka utabaza nagwa nk'urugero nimba umuntu akubwiye ati uzabona gahunda special gukora ibizamini iyo jambo special ribahe ko nta nibaho kuki utabaza utari kubundi hari uburyo special bwo gukorera abaperimi budahari budasanzwe butari kuri gahunda basanzwe bazi kuki ako kantu katajya mu mutwe ngo kibazeho uvuge utari kureka mbaze nsobanuze mbaze umuvugizi wa polisi ku telefone yangiriho cyangwa nanyandikira ese kuki abantu bajya banyandikira ngo kweje ari konji ibizamini bya perimi bizabaho tukabasubiza kuki atambaza ati hari ikizamini cya special kizakorerwa birumvikana ko ahangaha mbonereho no kubwira abantu ko mu by'ukuri hari ukuntu twizera amakuru yo hanze kurusha amakuru y'inzego ukumva ko umuntu wo hanze ibyo akubwiye ari byo kurusha ibyo umuvugizi wa polisi yakubwira kurusha ibyo umukozi wa rura yakubwira kurusha ibyo umukozi wa MTN yakubwira ni byiza ko igihe ubona ko ushidikanya ni byiza gushidikanya bya si kosa no kugira amakenga si icyaha kubaza si icyaha wabaza abantu bafite bahagarara urwo rwego abantu bagushukamo ko barimo guheho serivisi bumva uko bigenda mbere y'uko bakuriye utwawe ariko mu by'ukuri naho iby'ikoranabuhanga buriya nta birimo ikirimo ni uko hari abantu bazi gukina senariyo akicara mu buzima akavuga atari ubundi umuntu atsinzwe perimi aba ameze ati reka ndebe uburyo nayamukuraho kandi koko akayamukuraho muri uku gukomeza guhangana n'ubundi n'aba bateka mutwe kwa kundi umuntu aba afite ka simukadi ka nyirakuru cyangwa se runaka wenda nta kiriho cyangwa se ni simukadi y'ahandi ibi bintu hari uburyo murimo murahangana nabyo kugira ngo simukadi y'umuntu ibe ari simukadi y'umuntu hirindwe gukoresha simukadi ya runaka mu gikorwa kindi urakoze cyane hari uburyo bwinshi turi kubikoramo mbere y'uko wenda njya mu kubusobanura reka nongere nse nk'ugaruka kuri cya kibazo cya mbere ku mutekano wa simukadi cyangwa se wa nimero ubundi iyo wahawe simukadi ibiri muri telefone yawe bivuze yuko yego iranditse muri sisiteme z'ikoranabuhanga ry'ikigo cyayiguhaye ariko mu buryo bufatika iyo simukadi iri mu maboko yandi iri mu maboko ya nyirayo kuko iri muri telefone yawe umutekano wayo wa mbere ni uko weho uyifite ni weho ugomba kubanza kumenya umutekano w'iyo simukadi ufite nuyifata ukayibika nabi urabona hari abantu benshi ashaka kugura amasimukadi atandukanye bikarangira kamwe yagashize mu mufuka katatse aragashakishije arakabuze undi muntu aragatoye agakubise muri telefone asanga karakora ni ukuvuga ngo niba simukadi yawe iguye mu maboko y'undi muntu icyo gihe wa wundi arashobora kuyikoresha nabi akayikoresha mu buryo butari bwiza kubera yuko azi ko ibyaha biri buyikorerweho
bifite uwo bizajyaho kuko siwe yanditseho kubera iyo mpamvu rero aho wasangaga nka bya bindi muvugizi wa police yabasobanuye bafotoraga nk'abantu inshuro ebyiri simukadi zimwe bakazibika bakaza kuzigurisha ku ruhande amafaranga atari make zigakoreshwa mu byaha byabaye ngombwa ko tuvugurura amategeko ajyanye n'imyandikire y'ibarura ry'amasimukadi ayo mategeko yaravuguruwe ndetse mwabonye n'itangazo mu kwezi gushize twasohoye rireba abantu bose ku itariki 20 z'ukwezi kwa 8 tubereka imitangire ya simukadi n'ibyo abantu bagomba kwitondera ayo mategeko rero ubu ngubu na bya bindi byo kuvuga ngo bagufotoye inshuro ebyiri byo ntibinashoboka muri sisiteme twarabifunze ku buryo ntushobora kubona simukadi ebyiri mu masaha byibuze atari hejuru ya 28 ni ukuvuga ngo niba ukeneye simukadi ebyiri umuntu ashobora no kwibaza uje gushaka simukadi ufashe iya mbere ako kanya ukeneye n'iya kabiri ako kanya ibyo byonyine biratuma utekereza kubera iki ukeneye izo simukadi ebyiri ako kanya niyo mpamvu rero muri sisiteme ibyo ngibyo twarabivuguruye kugira ngo n'icyo cyuho kiveho bituma rero ayo mategeko agenda avugururwa y'uburyo simukadi zitangwa ni byiza rero ko nongera no gusaba ibigo by'ikoranabuhanga bizajye bisobanurira abaturage babagana ese birasaba iki kubona simukadi nshyashya uyibonera he ntabwo ari ku muhanda nk'uko nabivuze ugomba kujya mu nyubako zabigenewe ariko ari simukadi ntarengwa umuntu agomba kuba afite ni simukadi eshatu kuri buri kigo cy'itumanaho ku muntu Bwana Thierry nagira ngo turebe kuri aba bantu bafashwe mwashoboye gufata hari ikintu mubumvamo cyo kwicuza ibyo bakoze baricuza cyane kuko mu ibazwa ryabo hariho bamwe bavuga ko bavuga uburyo babikoze akavuga ati buriya uwabitwinjijemo ni kanaka twebwe ntabwo tuzongera ariko hari n'abandi bafashwe n'ubundi bari barakoze ibyaha mbere n'ubundi bari barafashwe muri ibi ngibi ariko ubu ngubu bakavuga ati ubu noneho turemeye turasaba imbabazi kwicuza ko kurahari ariko buryo umuntu aba ari mugari ibintu biba bigomba guca mu nzira y'ubutabera tukabona ko kwa kwicuza koko ariko hari igihe nyine ashobora kubivuga agira ngo birangire mu bugenzacyaha ariko ndakeka atari ko bigomba kurangira bigomba guca mu nzira y'ubutabera urukiko rukazagira ashobora kubabarirwa se ko hari umuntu ushobora gusaba imbabazi ibyo ngibyo ni inzira z'ubutabera urukiko nirwo ruzabigena nibabona ibyaha bakurikiranyweho byoroshye ku buryo bababarira gutyo ubwo ni decision y'ubutabera y'urukiko nta njye nta mu gukurikirana aba bantu ndetse n'ibyaha muri ari amafaranga yavuzwe n'ubundi yasanzwe amaze kujya mu bantu cyangwa se bamaze kwiba hari ayabashije kugarurwa ku buryo wenda ba nyirayo cyangwa se ababashije gutanga ibirego babashije kugerayo basubirana ntayo bafite kashi ariko hari ayo bashyize mu bikorwa runaka baguze amazu baguze amasambu baguze amatungo ari n'andi bagiye bangiza kuko iyo bareba nyine n'urubyiruko kuko bumva bayabonye gutyo hariho abayarangiza gutyo bayapfusha ubusa gutyo ariko hari amwe yashyizwe mu mitungo ubwo urukiko nirwo ruzabigena uburyo abakorewe ibyaha bagenda bayasubizwa ariko nyango biragoye kuvuga ngo iyi nzu ngo niy'umubyeyi w'uyu muntu ukekwaho ibi byaha ko ayo mafaranga mu by'ukuri yubatse iyo nzu yavuye muri aya bakoresheje amayeri ntabwo bigoye kuko burya hari ibyo bita kudasobanura inkomoko y'umutungo iyo ubashije burya inzu ufite ushobora gusobanura aho wakomoye amafaranga igihe udafite ibisobanuro bigaragaza aho wayakuye amafaranga aguriye mutungo noneho hakaba hari umwe mu bana bawe ukekwa ibingibi bikagaragara ko hari amafaranga yigeze kwishyura n'ikiperereza riberaho rihuza ibyo bintu byose
bikagenda bikagera ku ntabwo haba hari ugukeka bikagera ku ukekwa kuba yarakoze iki cyaha runaka harimo n'ababishoraga mu bikorwa akagenda agafungura akabare bamaze akabare akabare boutique bamaze aho igishoro yagikuye ntaho urabona ngo isambu nayo yigurishije nta kibazo urayerekana nayo iyo sambu nayo ukerekana aho wayikuye yego niba ari warazwe n'ababyeyi ibyo nta kibazo icyangombwa nuko uwerekana aho wabikuye igihe rero utabasha kubigaragaza kandi hariho n'abagura agasanga afite boutique ariko yanditse ku mugore we ibyo byose rero n'ikiperereza ribereho rigenda ribigaragaza ariko ukurikije aba bantu muravuga 45 bakekwaho icyaha cy'ubujura nyine bushukana iyo mukozi iperereza cyangwa musesenguye mubona hari abandi bantu baba bari inyuma y'iyo kipe ngari yenda bashobora kuba ari abantu b'abanyabubasha cyangwa abantu bakomeye iperereza ryanyu ribereka iki nta bantu b'abanyabubasha babiri inyuma twavuga ngo bakomeye ni bari abasore erega n'abasore nabo bicara nyine bagapanga nyine umugambi mubisha bafite ubwenge nyine burya hari umuntu ufite ubwenge bwo gukora ibintu runaka akavuga ati uyu munsi reka dushuke abantu iki akavuga ati uyu munsi turakoresha amayeri yo kuvuga ngo reka mpamagare nimero runaka mubwire ngo ndi umuturanyi wawe nansubiza ngo uwuhe ndamubwira nti umuturanyi wawe uwo haruguru umuhanda ariko uramuyobewe cyangwa hepfo y'umuhanda kuko rero abantu nabo bahita bavuga ese ni mama Claudine ni mama Cyusa undi nawe ahita yikiriza ariko buri uvuze ikinyuranyo w'umuntu udahari ahita yikiriza ugahita umenya ko ari umuntu ugushuka ariko abantu rero bagira tandatse yo guhita bikiriza turimo ndi mu nama ngize ikibazo umuntu ngira amafaranga gutya nimva yo ndayagusubiza vuba vuba umfashe umuntu akayohereza so nta ni bariya abantu ariko ntabwo twavuga ko biriya 45 nta bandi basigaye niyo mpamvu iperereza rigikorwa kuko hari utumenyetso tukigaragara ko hari abandi nabo bagihari kandi nabo bagomba gufatwa ntabwo bazatugamburuza ni twebwe tugomba gutuma bahindura ibitekerezo byabo amahitamo ni abiri kubivamo bagashaka indi mirimo kubigumamo bagafatwa bakajyanwa mu nzira y'ubutabera kuko ubushobozi ubushake ubufatanye n'abaturage burahari ubushobozi ubushake bwo kugira ngo abaturage b'i Rwanda batekane ese gutahura abangaba bakekwaho ibi byaha hari uruhare rw'abaturage rwagaragayemo rwabafashije kugira ngo aba bantu bashobore kuba bafatwa hari uruhare rw'abaturage ariko rudashimishije cyane nk'ibyo nakubwiye rudashimishije ntabwo rushimishije nk'uko byakagombye urugero ni rwo nakubwiye nk'abariya ba Nyakarenzo na Nkungu muri Rusizi ko rwose baraceceka bakumva ko abana babo babarenganyije bagahishira ukagera mwahagera bakavuza ifirimbi bamwe bakiruka ni ukuvuga ngo barahishirana umuturage w'Inyakarenzo na Nkungu rwose Rusizi mwikureho icyo gisebo mureke dufatanye tugire Rusizi itekanye yego n'ahandi barahari ubufatanye bw'abaturage burahari ariko ntabwo buragera ku kigero gishimishije aho buri muntu wese agomba kwanga ikibi burya n'umwana wawe cyangwa umuturanyi iyo uzi ko akora ibikorwa bitari byo impamvu uvuga ko udashimishije nta uteri ya mbere uteri intambwe ngo atange amakuru mbere y'uko tuhagera ubundi nicyo twifuzaho ku baturage bose bamwe na bamwe barabikora ariko abandi baracyumva ko ngo ni ukwihangira imirimo kwihangira imirimo mu byaha ntabwo ari byo si cyo bavuga kwihangira imirimo tugana ku musozo w'ingingo kuko dufite n'indi ngingo ya kabiri na tugiye kugarukaho mu kanya Bwana Gahungu nagira ngo turebe ibi bigo birashoboka ko muri ibi bigo by'itumanaho haba harimo usibye n'aba bagenti yenda baba bari begereye abaturage bari hirya no hino birashoboka ko harimo muri bya bigo by'itumanaho bashobora kuba yenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi baba bakorana n'aba bantu bakekwaho ibi byaha by'ubujura ni iki mwebwe nkarura musaba ibigo by'itumanaho mu rwego rwo gukomeza gukumira ibi byaha
murakoze iyo uvuze ngo birashoboka umutima w'umuntu ni mugari birashoboka koko ngo ntawe ushobora kumenya ikiri mu mutima w'umuntu reka mvuge ngo birashoboka icyo rero nasaba cyambere nuko na wa wundi wumva afite ako gatima bicaye hariya afite imirimo yahawe n'ikigo cy'itumanaho mu mutima we arumva hari ibyo yafatanya n'abariya akaba yabafasha gukora ayo manyanga guhindura za pin cyangwa umubare w'ibanga kubafasha mu bundi buryo mu by'ukuri nabagira inama yo kubivamo niba bivemo babireke kuko bizagaragara kandi bazafatwa bahanwe n'amategeko icya kabiri ni ugusaba ibigo by'itumanaho ndavuga ubuyobozi nabo gushyiraho ingamba zo kugenzura imikorere y'abakozi bakoresha bajye bashyiraho isuzuma rihoraho barebe ese abakozi bacu baratanga serivisi gute ese barayikora mu buryo bunoze cyangwa wenda harimo nako kantu k'ubufatanya cyaha icyo gihe n'ubufatanye bw'inzego twese tugomba gufatanya yaba izi nzego duhuriye hano yaba abaturage n'umuturage nawe wagiye gusaba serivisi akabona atahawe serivisi mu buryo bukwiye niyegera abayobozi b'icyo kigo abereke uburyo atishimiye serivisi byananirana yegere n'izindi nzego tumufashe kumurenganura nakoze cyane SP Rutikanga hari gahunda mugira ya community policing niba mushaka kurinda abanyarwanda n'ibyabo bigatekana n'abaturage bagombye kuba muri kumwe nabo kugira ngo ibi turimo kuganiraho mu by'ukuri bigende bigabanuka niki musaba aba banyarwanda mukorana nabo umunsi ku wundi icyo tubasaba ni kimwe ni bizerere mu nzego zibakorera bumve ubutumwa butambuka ntibizere ibyo babwirwa n'umuntu utari mu rwego runaka ikindi nibagira amakenga batinyuke batubwire wenda Dr. Thierry ntiyabibasobanuriyeho neza nubwo abafashwe vuba ariko bidufasha amezi menshi kugira ngo tutahure ibi byaha ni urwo ruhererekane rw'aba bantu kubera abantu bake benshi batashatse kuza ngo bavuge birumvikana ko aho ngaho community nini yagomba kuduha amakuru ni community iri mu budget nibo bafite amakuru meza y'ibiriho bikorwa kuko nibo basohora amafaranga nibo batambutse amafaranga bivuze ko iyo groupe niyo yari ifite ububasha bwo kuvamo inyangamugayo kavuga atari ko ya hari ibyo dukora bitandukira amahame y'akazi kacu ariko byadutwaye imbaraga nyinshi birumvikana ko no amakuru y'ibanze twayakuye mu bantu ariko iyo biza kuba mbere umuntu akaduha amakuru mbere ntabwo igihumbi munsi tuba tukivuga cy'amafaranga kandi ahubwo naho twabaje kubona birashoboka ko hari abandi benshi bicecekeye batavuga batwa amafaranga menshi rero ubutumwa ni uko abantu batinyuka baduha amakuru kuko aya makuru adufasha kurinda ibyabo uyu munsi nige ejo nundi nta wamenya ngo abantu bazagarukira hehe murakoze cyane dusoza Dr. Murangira BTL hafashwe 45 yego twavuga ngo byararangiye abanyarwanda nibagende baryame batekane gutekana ko abanyarwanda ko kugomba kubaho nibatekane ariko iperereza ntiryarangiye ndetse no kurwanya ibyaha muri rusange ntibyarangiye kuko abanyabyaha nabo ntabwo baryamye natwe rero ntituryamye kubarwanya tuzabirwanya ubutumwa bujyanye n'ibi bintu ibi ni ibyaha bishobora gucika ibi ni ibyaha bishobora kuba amateka igihe buri muntu wese afashe ubu butumwa akabugiribwe akagira amakenga ntabwo ukwiriye kwemera umuntu uguhamagara akwinjiza mu bikorwa runaka umuntu agomba kumva ko umuntu aguhamagaye ashaka kwinjiza muri business cyangwa se arakubwiye ngo kora ibi ngibi akubwiye ngo tangiza akanyenyeri 180 ibintu byose bitangiye n'akanyenyeri wumve ko ugiye kwinjira mu makode ku bintu udafiteho control wagombye guhita ugira amakenga kukubwira ngo umwana wawe ngo baramugonze ari wowe wamwisigiye ku ishuri
bigenze gute wabanje guhamagara ku ishuri kukubwira ngo ubutumwa buvuye ikibeho washishoje kukubwira ngo abantu barashaka kwiba kwinjiza muri shishoza ikintu cyose kugira amakenga nokuvuga ngo uruhare runini nka 99% ruri ku muturage aho agomba kugira amakenga umuntu wese uguhamagaye gusa ibi ni ibyaha nyine bijyana n'iterambere kuko bari abasore babikora bazi neza ingufu inzego zishinzwe umutekano n'ubugenzacyaha zifite zo kubahana ubu rero niho bakora ibi byaha twakwita ngo bita ngo white collar crimes bakava muri bimwe bya violence byo gukubita ufunsi no kuniga bajya muri ibi bintu aho bagushuka ukitangira amafaranga abaturage rero turabasaba ubutumwa bugira ubwabo ikibazo kibaho nuko iyo dutanze ubutumwa hariho abumva ko ngo ubutumwa ngo nubwo abantu b'abaturage twebwe turasobanutse ngo bari ntibatwiba kandi mu byukuri mu bibwa harimo abasobanutse ubutumwa rero umuntu uri kubwumva bugira ubwabo mu magambo make gira amakenga wikwemera umuntu gukurikiza ibyo umuntu akubwira umuntu utazi ukwinjiza mu bikorwa runaka byo kukubwira ngo ugire ibyo ukora kuri telefone yawe urakoze cyane Nadia reka dusoze kuri iyi ngingo ngirango yego urakoze cyane kadushimire abatumirwa badufashije muri kino kiganiro mu bisobanuro byinshi bitandukanye kuri iyi ngingo tugushimiye cyane Dr. Murangira Thierry umuvugizi wa RIB wakoze cyane urakoze cyane Tikanga Boniface umuvugizi wa Police y'u Rwanda mwakoze cyane ndetse na Gahungu Charles ni umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga wakoze cyane urakoze